wa muntu uneza amatwi uyu munsi cyangwa n'ikindi gihe kizabaho igihe ubutumwa buzakugereraho umenye neza ngo ntiwihebe ntucike intege ntirirarenga nta kidashoboka birashoboka birashoboka ko waba umuntu wishimira birashoboka ko waba umuntu ukunda birashoboka ko waba umuntu Imana yishimira birashoboka ko wakira indwara birashoboka ko wakwimuka mu cyiciro ubamo birashoboka ko ubwo buzima bw'urugo rwahinduka birashoboka birashoboka ntirirarenga rero ikintu ngusaba ntugace umurongo mu ijuru bataraca umurongo umuremyi wawe ataraca umurongo atari yavuga ngo birarangiye ntukabikore ntirirarenga birashoboka we kwishingikiriza ku buhanga bwawe wikwireba wikwiyemera ko ibintu byose wabitekereje ibintu byose wabibonye ibintu byose uba wabibaza Imana igusange ibyo abantu bakwibeshyaho ibyo abantu bibwira ngo urahagaze ngo uri muzima ubwo buzima si ugutoha ubwo buzima si ubwo ngubwo oya kuba ufite amafaranga kuba useka kuba wambaye kuba ugenda si ibyo ntabwo ibyo ari bwo buzima kamera ikigutegeka iyo ubwonko bwawe bukuvugisha iyo uko wabaye bikigutegeka Pawulo yaravuze ati humura Yesu azabigukiza ariko azabigukiza ari ukubyemera ese wemera yuko ukwiriye gukira uko wabaye ese wemera ko ukwiriye guca bugufi aho rero niho ijambo ry'Imana rivuga ngo pfa ariko ipfa pfa kuri wowe pfa kuri wowe pfa ku mitekerereze yawe pfa ku ngiro zawe pfa ku mvugo yawe pfa reka nkuguranire ipfa kuko ukureba ibintu si ku ijuru ribire ipfa ubukristu bwawe nanjye mwene data ni ugupfa kuri twe ni ukwiyanga ni ukugera ahantu uvuga uti ibi bintu mvuga ngo njye ndabyumva njye mbishaka gutya njye mbyumva gutya iyo uhuye n'ikindi kintu kitavuga rumwe nawe kitavuga rumwe nanjye iyo duhuye twebwe twemera gupfa mwari muzi ko abagore n'abagabo bapfa ibyo umugore ata nanga ko bahora basakuza se simbizi umugabo atari ku budasakuje ntabwo nabimenye kamera ivuga ngo akariro gake kamere hamwe no gukunda Yesu kamere wakita gato wakita kajyanye n'umukobwa muto ariko ni kamere mbi aho hantu turahaheze gupfa gupfa ukikorera umusaraba wawe ukavuga uti ese ndiho kugira ngo numvire gihe uko numva ibintu cyangwa ndiho kugira ngo mpore nshaka uko umwe wanguze avuga biroroshye kuvuga ko tujya mu rusengero biroroshye gukora imirimo jijwe kugira ngo iyo ntambara kamere mu Kristo uyikire nuko iteka uhindukira ukareba Yesu ati nkize uko nabaye nkize uko nabaye kuko icyo ushobora kucyita gito kikava iwacu kikajya mu kazi kikava mu kazi kikajya muri karitsiye kikaba kiraho iyo kamere Imana yacu Imana yaremye ijuru n'isi Imana yikwije byose Imana imenya byose Imana ibona byose duciye bugufi muri uyu mwanya imbere yawe data wa twese uri mu ijuru tukubwira ngo izina ryawe ni ryubahwe mana turi imbere yawe tugusaba ngo no muri uyu mwanya tugiye kuvuga ibyawe bana natwe mana ndakwereka umuntu wese ugiye kuntega amatwi mu by'ukuri ni wowe washaka ni wowe akeneye ni wowe yifuza mwami nzi ko warangije kurondora umutima we nziko warangije kurunguruka ibye nziko ubizi atanabivuze ibyiza n'ibibi ibishimwa n'ibigawa mana yanjye nziko ubizi atanabikubwiye mpagaze aha rero nk'igikoresho cyawe uyu munsi ngusaba ngo urondore umenye uwo mwene data nanjye utansize uduhe ijambo ry'ubugingo uduhe ibyo kurya by'ubugingo utwoherereze ibyo kurya bidukwiriye buri wese umuhe icyo kurya kimukwiriye nzi ko dukunda kuko ushaka kutwireherezaho umunsi ku wundi mana umbone
ubone uwo muvandimwe ubone uwo mugenzi ubone uguhamagara urira useka mwami umeze nk'igitamba mbuga ariko akabateza amatwi mana yanjye ndagusaba umubone mana ntambaraga mfite zakiza abanyumva n'izinkiza sinazigira ariko niringi ubuntu bwawe bugera ku bantu bwohereze ubuntu bwawe bwohereze ohereze ubuntu bwawe tugirira imbabazi ohereze ubuntu bwawe bugwire mu buzima bwacu ukora umurimo washimye uyu munsi ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye ko ubimpaye amen imana yacu ishimwe cyane nongeye kubasuhuza mbanye namwe nanone ndabishima imana imana ni nziza mu buryo bwose imana ni nziza ndayishima iyibaye dimanche ya gatatu icyumweru bitatu bikurikirana ndi ku kintu kiriho kivuga nyine turi kunsanganya amatsiko yagenda umukristo ariko uyu munsi umutwe w'amagambo mvuga aravuga ngo ntirirarenga birashoboka nta kidashoboka wa muntu uneza amatwi uyu munsi cyangwa n'ikindi gihe kizabaho igihe ubutumwa buzakugereraho umenye neza ngo ntiwihebe ntucike intege ntirirarenga nta kidashoboka birashoboka birashoboka ko waba umuntu wishimira birashoboka ko waba umuntu ukunda birashoboka ko waba umuntu Imana yishimira birashoboka ko wakira indwara birashoboka ko wakwimuka mu cyiciro ubamo birashoboka ko ubwo buzima bw'urugo rwahinduka birashoboka birashoboka ntirirarenga rero ikintu ngusaba ntugace umurongo mu ijuru bataraca umurongo umuremyi wawe ataraca umurongo atari yavuga ngo birarangiye ntukabikore ntirirarenga birashoboka untege amatwi rero ndasaba mwuka wera ngo abane nawe agendane nawe akubwire mu magambo mvuga icyo ashaka gukora Abefeso kabiri umunani kugera ku icumi hatubwira aya magambo Pawulo yandikiye Abefeso igice cyaho ni cya kabiri kuva ku murongo wa munani nkagera ku murongo wa cumi reka dusome mu izina rya Yesu haravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo waba warakoze naba narakoze haba hari uwagize uwayigukorera oya ntibyavuye ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu uzavaho yirarira kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu Imana yateguye kera kugira ngo tuyigenderemo Imana yacu ishimwe cyane ndasoma na Mariko reka nsome 14 ndasimbuka nsome 20 kugera kuri 22 arawubwira ati ni igiti cy'umutini Yesu yabwiraga umuntu ntakarye ku mbuto zawe iteka ryose abigishwa bibarabyumva 20 kugera kuri 22 bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda babigishwa na Yesu babona wa mutini wumye uhereye mu muzi cakarongo ngo bihereye mu muzi Petero yibutse ibyawo aramubwira ati mwigisha dore wa mutini wavumye wumye Yesu arabasubiza ati mwizere Imana Imana yacu ishimwe cyane aya magambo ndayabwira ndi ndabwira wowe nkuko nayabwiwe ndagira ngo nkubwire ngo maze iminsi mvuga ibyiciro bitatu nkuko Imana yabimbwiye hari abantu batari bakizwa batari bamurikirwa n'ijuru batari bagendererwa n'ubuntu bw'Imana ngo babarirwe ibyaha n'ibicumuro ngo bakire kamere y'icyaha kandi bakaba mu rusengero hari abantu nk'abo nabo batajya no mu nsengero baba hanze bashobora kuzagwa kuri ubu butumwa bwanjye cyangwa bakabubwirwa nawe we wabyumvise ukaba warabuze kubabwira ukumva ubutumwa bwanjye ukavuga ingize Imana numvise icyo naha uriya muntu ngo atega amatwi abo bose nibo ndiho mbwira batari bamurikirwa kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo ikinezeza Imana yicaye mu ijuru ryayo ari uko umuntu apfiramo byaha
n'imbuto z'ibyaha n'iki cyaha cyabyaye icyaha cyakuzaniye ibi icyaha cyazanye ibi cyazanye ibi icyaha kizana byinshi uyu munsi ukaba wibona mu bubata ukaba wibona mu ndwara zidashira ukibona mu bukene butarangira ukibona mu makuba akurikirana ukibona mu bumugase ukibona mu ntonganya ukibona mu mutekano muke mu rugo rwawe ukibona mu nzangano ukibona mu kwamburwa ibyawe ukibona mu bintu kandi byo ni consequence y'icyaha ubuzima bw'icyaha ubuzima bwa kamere y'icyaha bubyara bene ibyo bintu ukabibona ukabutazi uko wabigenza ukabutazi icyo wakora igisubizo ni Yesu Kristo ijambo ry'Imana rero ritubwira ngo iki ni wowe mbwira iyo kategori ijambo ry'Imana riravuga ngo natwe ubu tuvuga izina rya Yesu nanjye uhagaze imbere yawe uriho kubwira n'undi uzumva afata mikoro cyangwa utanga ubuhamya cyangwa mugenzi wawe uzumva mwagendanya akakubwira ati ubu narakijijwe twebwe byagenze bite twakijijwe n'ubuntu twagiriwe imbabazi n'ijuru hari umunsi twagenderewe n'ijuru ibyo bintu maze gusoma ngo ntabwo byaturutse ku mirimo wa muntu we unteza amatwi nta muntu we interview nta mirimo nta kintu usabwa nta kindi kintu ugomba nta muri muhinga nta amafaranga utanga nta kindi kintu nta ukubwiye ngo hindura inyifato nta n'ukubwiye oya twese abamurikiwe tukagira dutyo tukababarirwa ngo twakijijwe n'ubuntu bw'Imana n'ubuntu ubuntu buvuga ngo nta kiguzi Yesu ashimwe ubuntu buvuga ngo abo bose uzumva bavuga twese ubona nta kintu twatanze byagize bitya ngo ba kuki nagusomeye we muntu unkurikiye utaramurikirwa kuki nagusomeye kirya cyanditswe cyaruka cya Mariko 11 nagisomye koko kirya cyanditswe nge nicyo nahumukiyemo Yesu Kristo ushimwe iteka ryose mpumuka ibikezikezi bikava ku maso yanjye nka bimwe bya Sawuli waje guhinduka Pawulo ibikezikezi bikava ku maso yanjye kuri conscience yanjye cyangwa ku mutima nama wanjye mpumuka ririya jambo ryagize umurimo uti guti ni we mbwira utaramurikirwa aharaho ibyo nkubwira hamwe n'ubuntu bw'Imana uzagira icyo bikumarira ririya jambo ryamurikiye riti ryamurikiye ubwo nari nicaye ndwaye kuki mvuga ngo nari ndwaye mfite allergie ku mubiri ntazi cyayiteye kuki inkuru ya allergie nyikubwira koko twese dufite aho Imana yadusanze urukundo rw'Imana umuririmbyi yaravuze ngo ni rurerure cyane urukundo rw'Imana rurenze uko ndutekereza urukundo rw'Imana rurenze ibyo wibwira urukundo rw'Imana ruruturwa abagore n'abagabo urukundo rw'Imana ruruturwa mama na papa urukundo rw'Imana rurarenze kuko ruragushaka rukagushaka rukakubona urukundo rw'Imana rwemeye kwindwara ingeraho Imana yemera ko ibintu bitugeraho muri ubu buzima iyo mana nkubwire je yemera yuko ubwo bukene bwa kugeraho agahinda kakugeraho uburwayi bwa kugeraho yicira inzira urukundo rw'Imana ngo rukugereho rwicira inzira n'ubu nkubwira rurashoboka ko rwicira inzira kuri nge rwiciriye inzira runyura mu ndwara ntaza aho ivuye ndi umukobwa muto ngira allergie ku mubiri ngiza allergie ku mubiri ngira utuntu dusheshe nyoberwa icyabaye ngiye kwa muganga akambwa ngo nanyoye antibiotique ngo bactrim nta muti sinari narigeze ndwara ariko urukundo rw'Imana rwemera ko iyo ndwara ingeraho rwari rwakarikwiriye ijuru rirabara riravuga riti hamwe n'iki kintu azaca hazagira reka nkubwire urundi rukundo rw'Imana urukundo rw'Imana rurakuze reka nkubwire ukuntu rwari runze kuko nakundaga gusoma ngakunda gusoma ibitabo kandi nari mfite konje y'ubwo burwayi ntakora Imana mu ijuru urukundo rwayo rwarabaze rusanga hari umunsi nzicara nshakisha igitabo cyo gusoma kandi koko niko byagenze nabuze icyo nkora nyuma ya saa sita ndi mu rugo ngo mfite allergie nahawe konje mwene data cyangwa se nshuti y'Imana nshaka igitabo cyo gusoma ndakibura noneho ngiye kubona mbona mu rugo ibitabo byose ari ibya data ari ibyanjye nitwe basomye cyane bari mu rugo
nsanga narabisomye ngiye kubona mbona igitabo gifite couverture y'umuhondo cyanditseho ngo ni gute wakira mu bitangaza wakira guérison icyo gihe bavugaga gukira ariko naje gusanga baravugaga gukira k'umutima gukira k'ubuzima bw'ubugingo ariko jyewe nitwariye gukira kw'indwara nubwo nabwo babivugaga tega amatwi wumve kuko nari ndwaye kuko nari mfite ikibazo cy'uburwayi urukundo rw'Imana rwankuruye kujya kuri icyo gitabo ubundi nakakijugunye ubundi rwakabaye bidasa n'ibitabo nasomaga ibaze nawe ubundi kw'Imana nzi ntabwo byasaga na genre y'ibitabo cyangwa ubwoko bw'ibitabo najyaga nsoma ariko urukundo rw'Imana rurankurura rurabipanga byose ku murongo kugeza ubu iyo ntanga ubuhamya icyo gitabo sinzi wari wakizanye iwacu ngiye kubona mbona igitabo cya couverture y'umuhondo ngo ni gute wagira la guérison miracle ngo ugakira mu bitangaza nti wow igitabo naragisomye urukundo rw'Imana runyura aho hantu nsoma igitabo nsomye igitabo mbona umuntu w'Imana n'uyu munsi ariho Osborne ni umunyamerika umuvuga butumwa yabwirije ubutumwa abantu benshi barakira cyane ibaza urukundo rw'Imana rutuma jyewe kanaka wa kanaka nkabona urwo rukundo runsanga rukanyura mu gitabo igitabo kikaza gisubiza ikibazo cy'indwara indwara nyicaje mu rugo sinzi aho yavuye ntega amatwi nkubwire nteruri igitabo nagisomye kuva saa kumi z'umugoro sinigeze ngashyira hasi ku gatabo kugeza saa kumi za mu gitondo aha hantu no muri iki gitabo dore harimo iki cyanditswe nakubwiye ngo Yesu yanyuze n'abigishwa be ku giti cy'umutini tekereza ko nari meze nk'uko umeze sinari nzi Bibiliya sinari nzi ijambo ry'Imana ntabwo nari mbizi nari nzi ibyo numva najyanye n'ababyeyi uko nakuze uko narezwe muri kiliziya kagenda nkumva ariko sinari naratojwe kwitaho ijambo ry'Imana sinari naratojwe ko Imana ivugira mu ijambo ntabwo ari nk'ibumbona ndiho mvuga ngo ugire ngo reka da ntabwo nari narabitojwe ariko urukundo rw'Imana imbabazi z'Imana zirantarura ziramenya ziraza zitarabusome nsoma Imana iramurika cakarongo ngo iramurika ikumurikira aka kanya umucyo w'Imana ukugereho umucyo wa Yesu Kristo nukugereho mu izina rye ryera ukugereho Imana iramurika irazuminga cyane umutima wanjye amagambo arankurura ngo Yesu nabigishwa bahita ku giti cy'umutini ngo agishatseho igisubizo agishatseho ubuzima agishatseho imbuto ngo arazibura azibuze ngo arakivuma umva ijambo ryankuruye wibuke ko ntari umusomyi sinari umushumba sinari nta nubwo nari umuprotokole ntacyo nari cyo ariko umucyo urukundo rw'Imana rumpa kumva ibintu by'Imana nawe byumve mu izina rya Yesu ndumva ndaboneye ine noneho barahita arakivuma noneho uko natangaraga mu gitabo Imana ikanyere ku kuntu nabo bigishwa ba Yesu batangaye ngo bukeye bahanyuze ngo basanga cya giti mu ijoro rimwe basanga ngo cyumye basanga ya mababi yaratoshye yumye basanga ya mirimo mibi bya bikorwa bibi iby'umwanzi yazanye bidafite bishukashuka abantu ukagaragara kusa neza ukagaragara ko uri mwiza ukagaragaza ko wuzuye ukagaragaza ko ntacyo ubuze ukagaragaza ko ufite ukagaragaza ko ushoboye kandi Imana mu ijuru yibona ngo no ibi biri hanze birashukana haleluya birashoboka ko nawe uwakubona ntacyo yamenya uwakubona atamenye ko hari icyo ubura uwakubona atamenye ko ukeneye ubugingo uwakubona atamenye ibyo uhatse noneho ndasobanukirwa ngo arakivuma akivumira iki arakivuma ngo reka abantu be kukwibeshyaho icyo ukeneye kiri ndani haleluya ngo ahise aho hantu aravuma ibyo hanze biruma bya bintu bishukana biruma agaciro kabyo kavaho Imana igusange ibyo abantu bakwibeshyaho ibyo abantu bibwira ngo urahagaze ngo uri muzima ubwo buzima si ugutoha ubwo buzima si ubwo ngubwo oya kuba ufite amafaranga kuba useka kuba wambaye kuba ugenda si ibyo ntabwo ibyo ari bwo buzima ngo Yesu aravuma avumye ngo cyuma gihereye mu muzi haleluya aho urushime Imana icyama ngo ubyumve
iryo jambo ryankozeho muri 86 ngo cyuma gihereye mu muzi arangije uwo mukozi w'Imana gasobanura ngo kuma gihereye mu muzi bivuga iki ngo urabona ngo hari ibintu tubona hanze ngo abantu bakarwara indwara urumva agera kuri ya ndwara yanjye sasa ngo abantu bakarwara ndakubwira wa murwayi unteza amatwi ukarwara igitunu ukaburwaye ibimenyetso bya covid bigaragara ukaburwaye diabete ukaburwara ibifu ukaburwara ibintu urwara byagaragaye urwaye se sida uri ingumba se ntubyara urwaye iki se ubumuga ntureba ntiwumva amaboko yawe arahanamiranye imitsi yawe urarwaye ikintu cyose urwaye icyo abantu babona kansere abantu babona yarakuriye yarakumaze ibyo bintu byose bikaba biragaragara abaganga bakabivuga bikagaragara ibyo bintu uwo mugabo arabisobanura muri iri jambo arasobanura neza atabantu bakabona ikintu atariko Yesu akivuma hereye mu muzi Yesu shimwe n'uyu munsi Yesu navuma hereye mu muzi Yesu navuma hereye mu muzi mu izina rya Yesu ngo avuma hereye mu muzi Haleluya ngo avuma hereye mu muzi ngo kuko yavumye aho impamvu zatumaga biriya bibabi bitoha impamvu zo hanze ibintu yavumye icyatumye ibyo hanze bisakuriya yakivumye hereye mu muzi umva iryo jambo iryo jambo ndahumuka aravuga ati nawe ufite iki gitabo none nange ndavuga ngo wowe unyumva avuma hereye mu muzi avuma hereye mu muzi avuma hereye mu muzi nange muri 86 mu kwezi kwa 10 avuma hereye mu muzi impamvu zatumye amahumanaza impamvu ishobora kuba yaranayaje kujya ngo nzikirizwe kuko kugeza ubu sinamenye icyayazanye aravuma avuma hereye mu muzi ati niyo mpamvu iyo Yesu avumye ahereye mu muzi iyo umwami Yesu iyo ubuzima bwa Yesu iyi Imana ivumye ihereye mu muzi aho icyo kintu gituruka impamvu z'icyo kintu niyo mpamvu amashami ibibabi ibigaragara bivaho mu izina rya Yesu Kristo ibigaragara bivaho Yesu navume Yesu aravumye izere nta nubwo rero nge yavumye gusama humana mukundwa yararangije aravuga ati niyo mpamvu Icyaha nicyo kizana ingorane z'ubuzima. Icyaha nicyo kibyara kamere mbi. Kamere yiziritse ku cyaha. Noneho twebwe tureba abantu tuzi ko abanyabyaha ari abajura, abasambanyi, ababeshyi, abatukana, ibyo biri hanze. Ariko burya umuzi wabyo ni kamere y'icyaha. Umuzi wabyo ni kamere y'icyaha. Yesu yavumye kamere. Unyumve. Nari mbabajwe n'indwara. Je nari nibabarijwe uwo munsi nireberaga indwara iravumwa mwene data ndagira ngo nkubwire yarangije ako gataba mbwira ati we waneza amatwi nange ndakubwira wo neza amatwi ati ndagira ngo uhamagare Yesu mu buzima bwawe ati wakire Yesu aze avuma hereye mu muzi avume kamere y'icyaha ari kugira ngo icyo gihe nari nitayeho cyane kamere y'icyaha uwo mwanya icyo narebaga cyari indwara vuze aravuma Yesu ngufitiye inkuru uziko saa 10 nakire Yesu mu gitabo nta muntu nari narigeze numva ambwira uwo Yesu nta muntu nari narigeze numva ambwira ibyo bintu nakire Yesu mu gitabo mfungura umutima wanjye uwo munsi muri iryo joro saa 10 umubiri wanjye wabaye nk'uruhinja ahuru mpere Yesu Kristo amashyi umumbwire ngo Lili aracyakwibuka ndakwibuka mwami Yesu umubiri wanjye wa muzima ndabyuka mu gitondo mbwira papa ngo ntansige mu kazi njya mu kazi ibyo sumwihariko wanjye sumwihariko wawe Paulo yabwiye mu Befeso ni ibintu bya buri wese nizeye ko Yesu aza akavuma kamere muri njye aza agakiza indwara akayivuma mu muzi kuko sinari nzi n'impamvu bucya ibimenyetso byavuyeho mu izina rya Yesu akira Yesu kamere y'icyaha itsindwe muri wowe akira Yesu kamere gukoresha ibyo bintu iveho akira Yesu kamere yakugize uko wabaye gutyo itsindwe ibyo bimenyetso wibonaho ibyo bintu bigaragara aharaho wowe sindwara aharaho wowe ni imico mibi ni ingeso mbi n'ubuzima bubi akira ubwo buzima ejo mu gitondo nawe uzisange ibimenyetso byavuyeho mu izina rya Yesu nyemerera ngo usengere Mwami Yesu ndagushimiye cyane ngushimiye umurimo ukoze
mu muntu uriho guhamagara ngushimiye kuvuma kamere y'icyaha ngushimiye kuvumye kamere ngushimiye kuvumye imico ingeso aho bituruka mwami Yesu Kristo reka uyu nguyu guhamagaye mu buzima bwe eja zisange yicaye atekereza neza ari umuntu muzima mwami Yesu Kristo ufite ubugingo buhoraho urwaye mwami Yesu Kristo wanteza amatwi ndagushima ko ukiza ni wowe wowe wanyijije cyagihe mwami Yesu Kristo ndagushima ko ugiye mu muzi wa kanseri ugiye mu muzi w'ubugomba ugiye mu muzi w'indwara zose zigaragara hanze ingeso imico mibi yose igaragara hanze ndagushimiye ko ugiye mu muzi ndagushimiye kuvumye kandi mwami Yesu Kristo ibisubizo ni bya bene data bakibona babohotse bakibona ari bazima kubwi imbaraga zakuzuye mu bapfuye icyubahiro ni kuzo bibi byawe mu izina rya Yesu Kristo mwene data komera kuri Yesu uwo wakire ni Yesu uhamagaye ni Yesu ugiye kukubohora ukubohoye ni Yesu Imana ishimwe cyane abakabiri rero maze iminsi nganiriza abo maze kuganiriza abakabiri nganiriza nitwe twese abamaze gukizwa twe twese abamaze gukizwa abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza bagendana nawe ndakubwira ngo ntirirarenga birashoboka wibabazwa n'ingeso uhoramo wibabazwa n'imico uhora wibonamo birashoboka ko birangira kadusome abaroma 7 turava kuri 14 tugeze kuri 25 turagenda dusimbuka ho gato abaroma 7:14 kugera kuri 25 ariko turagenda dusimbuka umutwe uravuga ngo intambara y'umutima uhana na kamere y'ibyaha tuzi yuko amategeko ari umwuka ariko jyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha sinzi ibyo nkora kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora dusimbuke 18 kugera kuri 20 nzi yuko muri jye ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye nta cyiza kimbamo kuko mpora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako reka da kuko icyiza nshaka atari cyo nkora ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora ariko ubwo nkora ibyo nanga si jye uba ntibikora ahubwo ni icyaha kimbamo 24:25 yemwe mbonye ishyano ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu ariko igisubizo kirabonetse Imana ishimwe kuko izajya inkiza cakarongo ngo izajya ni ukuvuga ngo hari urundi rugendo izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu nuko jyewe mu mutima wanjye ndimbata y'amategeko y'Imana ndayakunda nkunda iby'umwuka ariko muri kamere ndimbata y'amategeko y'ibyaha Imana idufashe cyane iki cyanditswe rero turatubwira iki uyu ni Paulo uri yatumaze kumva abwira Befeso uyu ariho arakubwira we nange twamurikiwe kuvukijijwe nawe unkurikiye umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nawe unkurikiye umaze kwizera yuko wakijijwe ko Yesu yavumye ko yinjiye ku muzi w'ikibazo Paulo arabisobanuye hano ati ubwo mundeba wibaze Paulo intumwa umuntu ukomeye ariho aravuga ati ubwo mundeba hari ibintu byivanga muri nge byarancanze ati hari intambara ziba muri nge nayo uko nzazigira ati muri nge nkunda amategeko y'Imana muri njyewe nkunda Imana muri nge nkunda iby'umwuka ngo ndabizi neza ko amategeko y'Imana ari ay'umwuka n'umwuka iby'umwuka ndabikunda atari ko ntabwo mbasha kuba uwo nshaka ngira nyangashaka gukora ibintu byiza nkajya kubona nkabona nakoze bibi nyamara uyu Paulo ubivuga yarakijijwe Paulo uriho utwigisha yarakijijwe yaramurikiwe yahuye n'umwami Yesu ndetse mu bitangaza byakozwe n'umwikenda Paulo uyu nguyu ni umuntu wari kabutindi ariko aramurikirwa arahinduka ariko ariho aravuga intambara iba muri we aravuga ibintu bikiri muri we mwene data mbabarira wumva ukuri k'uyu mugabo Yesu ashimwe cyane mwami Imana nkunda ukuri ku mutima gikunda ukuri ku mutima mwene data aratubwira ukuri ati jye nkunda Imana jyewe nkunda Imana
ndi umunyamwuka ariko hari ikindi kintu kiba muri iki hakaba intambara muri iki hari ibintu birwana nshaka gukora icyiza nyizi kuko nkunda amategeko y'Imana kunda ibyiza ariko wenge kubona nkabona nakoze ikibi arakomeza gasobanura ibyo bintu akavuga ati iyo mbirebye ibyo bintu ndavuga ngo ndapfuye ninde uzankiza uru rugamba ninde wantabara mwene data nubwo utavuga nzi kuraho nzi ko abantu benshi baneza amatwi bakunda Imana baramurikiwe barakijijwe barasogongeye mwumvise ubuntu bw'Imana ariko muracyarushwa n'ibintu bimwe mushaka kuba beza mushaka gukora byiza mushaka ibyiza ibi bibi bikabatanga imbere none umva Paulo yaraturondoye yaratumenye kuko ubwo nubuzima arabivuga ari umukozi w'Imana nubuzima bwose bw'umukristo nubuzima bwawe bw'umukristo waraguzwe waguzwe amaraso y'igiciro ariko kandi muri kamere kamere y'icyaha nayo iracyaraho kukireka mbigusobanurire twarababariwe twaracunguwe we nanjye ariko umunsi twakijijwe reka nkubwire buriya se umunsi nakijijwe maze kubaho ubuhamya abanyumvise nawe wakijijwe nundi ugira ngo nimutse kwa papa na mama ugira ngo umunsi nimutse se aho nakoraga ugira ngo umunsi se nimutse mu bantu nyamara nari navutse bwa kabiri imbuto y'Imana yari muri iki ariko autour de moi ibinkikije ntibyari byahindutse niyo mpamvu umwe ne data nkubwire Yesu muri Yohana 17 yasenze data wa twese asengera abigishwa ati data ndagusabye ubarindire muri isi barinde ubandindire muri isi ati sinkubwiye ngo bavanemo oya barindire muri isi isi nimbi bahe gutsinda bari mwisi ntabwo Imana yigeze ivuga ngo umaze gukizwa ikujyane mwijuru ako kanya oya uri mwisi uracyari muri babantu uracyari muri wa muryango utarakizwa uracyari muri babantu batari bakizwa kabone nubwo banakijijwe wenda ntibari bezwa ingeso zabo ziracyari mbi mwijuru barabizi ko utuye ahantu habi barabizi ko nawe utari wera Pawulo rero nibyo yaduhishuriye ati ngize ibyago n'indi uzankiza ubu buzima ariko aravumbura ngo Imana ishimwe kuko izajya inkiza umva iyo nshinga irakontinua n'ibintu bizahoraho n'ibintu bizaba n'ubuzima buzakomeza izajya inkiza ku bwa Yesu nyamara yarakijijwe ariko araguhishuriye ngo hari Yesu uzajya ahora gukiza Imana yaguhaye Yesu azahora gukiza uwo muri mu bene data wa mukristo we uwo ni umurimo bita kwezwa uwo murimo bawita sanctification gutandukanye na justification nakubwiye mu gice cya mbere cy'abari abantu bakijijwe bakire Yesu nange n'umwakira nawe umwakira buriya twabaye justifié twabaye nta rubanza mu maso y'Imana then hakurikiye umurimo wa sanctification kuro gutarurwa kugenda ushyirwa ku ruhande ushyirwa ku ngeso zawe za kera uva mu ngeso iyi uva muri aba ngaba uva muri niyo sanctification uwo murimo ni l'œuvre w'umwuka wera aho turahatsindirwa mwene data ndagira ngo uhumurize biracyashoboka ntirirarenga umunsi ku munsi uwo mwuka wa murimo waguhaye agakiza Pawulo arakubwiye ngo izajya inkiza humura gusa nkubwo ufite iyi nkuru cooperation iri jambo nkunda kuri babwira cooperation murakorana n'uwo muntu uzajya ugenda gukiza azagenda guha ubushobozi Yesu ashimwe cyane twarataruwe ukizwa wari he wowe njye nkizwa nari he ntabwo nahinduyeho nabaga ntabwo ako kanya nahinduye ariko umuntu wari waje muri gihe umwuka waje muri gihe yari afite gahunda twasomye mu Befesi 10 ngo turabo yaremye kuva kera ituremera imirimo myiza iba muri Yesu Kristo kuva umunsi wakirijwe iyo mirimo yari yatangiye iyo mirimo rero ntabwo ari ukubwiriza iyo mirimo rero si ukuririmba iyo mirimo rero si uguhanura no imirimo myiza ya mbere ni ukuba kwemera uwo yatumye umurimo wa mbere ni ukwezwa ni ukugenda usa na Kristo ngibi hano umurimo wa mbere nuko Yesu agenda gushushanya nawe aguha kamere ye nubwo izo ntambara zirimo
ngufitiye rero inkuru nziza. Pawulo yaravuze ati narabimenye nzajya agenda ntungana, nzajya agenda ntungana. Mwene data ikiriza aho urivuga utamene Yesu azahura ntunganya aragutunganya, ahubwo emera, emera gutunganya kuko yagusanze he mu basinzi, mu bajura, mu babeshyi, mu bishushanya, mu bareba bya bintu byose biba kuri isi yagusanze aho. Ariko si uwo munsi wahise usa nawe, wagize kamera y'Imana, ariko imico, imigenzo, imimerere ntibirahinduka. Ibyo bisaba cooperation. Jya uhitamo kuba umukristo rero. Ubwo ni ubuzima buvuga ngo ndahitamo kuba umukristo. Buri munsi, buri munsi. Hari byinshi navuga nk'uko namwe mufite mikoro mwabivuga. Umunsi Imana yambwiye ko nigenga, ndi umukristo muto nkamenya ko ndi ikigenge, ko aho kumvira uwankijije noneho ndiyumvira jyewe, nuko Imana yanyeretse ngo nkonta ku mitekerereze yanjye, nemera ibitekerezo. Mu yandi magambo uyu munsi byitwa kwiyemera. Ndemera uko mbibona, ndemera uko byabaye, sinarinze aho byanditse, sinarinze n'ibyo ari byo. Ariko byatambutse mu ki? Imana nishaka kugukiza kamere izatambutsa situation imbere yawe, izatambutsa ibintu mu buzima bwawe, iguha amahirwe yo kwisanisha na Yesu. Muri iyo situation iguha amahirwe yo gusa nawe, guhitamo kuba umukristo. Byagenze bite? Hari umurimo twagombaga gukora mu rugo kwa gatandatu iwacu, nababwiye ko nakishwe ndi umukobwa. None uwo murimo nari mbizi ko ndi buwukore kwa gatandatu, wari umurimo ukorwa iteka kwa gatandatu. Noneho mama wanjye aza kumbwira ngo kandi wibuke ko ugomba kugira gutya gutya na gutya. Neza neza ngiye kubikora, ndavuga ubuse ndabiyobewe kuko gatandatu tugira dutya, ubuse ndabiyobewe. Mwene data, Imana igushaka na ukemera izagufatira mu kantu gato, izagufatira mu kantu gato ikubwiye ngo we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kwereka inzira unyura. Yancakiriyaho no soroma, sinari nzi ko kutumvira ababyeyi ari bibi, ibyo nabyo ni ibindi, ariko arambwira ikintu kigaragara. Ariko hari akantu kari aho ngaho kavuga ngo nangumbwira ibyo nari ngiye gukora, nangumbwira. Bene data, ndagira ngo mbabwire, wakita gato ukavuga ngo ubujura n'ubusambanyi n'ububeshyi n'iki, no, ni kamere mbi, nangumbwira. Kandi ntabwo biba biri iwacu gusa ubwo, ngo bibe byari biri iwacu mu rugo, ubwo ni ukuvuga nuko mu kazi, nuko kuko iyo kamere indimwo, iyo kamere irampaka. Ndabiretse, ndabiretse, nari ngiye kubikora ndabiretse. Mwari muzi nkunda kubabwira abagore n'abagabo, mwari muzi ko abagore n'abagabo bapfa ibyo, umugore atahata nanga ko bahora basakuza, se simbizi umugabo atari ku budasakuje ntabwo nabimenye. Kamere ivuga ngo akariro gake, kamere hamwe no gukunda Yesu. Kamere wakita gato, wakita kajyanye n'umukobwa muto, ariko ni kamere mbi, yari kamere mbi. Aho rero umwami Yesu abarambonye, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, wikwireba, wikwiyemera ko ibintu byose wabitekereje, ibintu byose wabibonye, ibintu byose uba wabibaze, nizera kuko ibyo ureba ushobora kuba wibeshye. Igisubizo ni iki rero kugira ngo twimuke aha hantu? Iyo wakijijwe kugira ngo iyo ntambara ya kamere mu Kristo uyikire, ni uko iteka uhindukira ukareba Yesu. Ati nkize uko nabaye, nkize uko nabaye. Kuko icyo ushobora kucyita gito kikava iwacu kikajya mu kazi, kikava mu kazi kikajya muri karitsiye, kikaba kiraho iyo kamere. Ariko Imana iguha opportunity yo kuvuga ngo kira. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo iki, reka turebe Luka 14. Nkiri mu Baroma, reka mbanze Abaroma 8:7 wumve. Koko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya abari mu bubata bwa kamere, abategekwa na kamere, abumvira kamere, ntibashobora kunezeza
imana kamera iki gutegeka iyo ubwonko bwa ubukuvugisha iyo uko wabaye biki gutegeka Pawulo yaravuze ati humura Yesu azabigukiza ariko azabigukiza ari kubyemera Yesu abidukiza kuko tubyemeye utabyemeye se Pawulo we yaricaye ati mfite intambara ariko se wowe urabyemera nge se ndabyemera ese wemera yuko kwiriye gukira uko wabaye ese wemera kuko kwiriye guca bugufi aho rero ni ijambo ry'Imana rivuga ngo pfa ariko ipfa pfa kuri wowe pfa kuri wowe pfa ku mitekerereze yawe pfa ku ngiro zawe pfa ku mvugo yawe pfa reka nkuguranire ipfa kuko kureba ibintu si ku ijuru ribire ipfa Luka 14 26 ijambo ry'Imana ni imbaraga byonyine kuri soma ririhagije reka wumve ko Yesu yavuze ngo uburyo gukurikira Yesu biruhije warakijijwe ego warababariwe nange n'abari bako gukurikira birashaka ko wemera gupfa umuntu uzaho ndi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be n'abene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe n'ukuvuga wowe nibimurimo n'amaranga mutima ye n'ubugingo bwe uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye ntashobora kwirirwa njye inyuma utikorera umusaraba we ngo ankurikire ntashobora kuba umwigishwa wanjye Imana idufashe cyane ibyo rero nibyo bitwa kwikorera umusaraba aho niho twatsindiwe ubukristo bwawe nanjye mwene data n'ugufa kuri twe n'ukwiyanga n'ukugera ahantu uvuga uti ibi bintu mvuga ngo nge ndabyumva nyange mbishaka gutya nge mbyumva gutya iyo uhuye n'ikindi kintu kitavuga rumwe nawe kitavuga rumwe nanjye iyo duhuye twebwe twemera gupfa aho Yesu yaravuze ngo ntibishoboka uzasibire muri iyo klase niba udashobora kwemera gupfa gupfa kuri wowe mwene data ndakwifuriza ngo dupfe ndarangije aho hantu turahaheze gupfa gupfa ukikorera umusaraba wawe ukavuga uti ese ndiho kugira ngo numvire giye uko numva ibintu cyangwa ndiho kugira ngo mpore nshaka uko umwe wanguze avuga biroroshye kuvuga ko tujya mu rusengero biroroshye gukora imirimo biroroshye hari ibintu byinshi bitworohera tubikora ariko nyamara tutumvira Yesu tudakurikiye Yesu tutemera gupfa kwitsinda gutsinda jyewe gutsinda uwo ni umurimo wa buri wese nibyo Pawulo yavugaga gutsindwa gutsindwa imitekerereze uburyo wumva ibintu gutsindwa Yesu yadusanze mu Isayo ntabwo twari bazima agenda akora umurimo umwuka wa Yesu genda ukora umurimo wo kukubwira ngo ahasi ibisi noneho iyo utangiye utsindwa kuri wawe iyo utangiye wemera gutsindwa ku nivo yawe wowe wenyine uzamenya gutsinda no mu byemezo bya benshi uzamenya gutsinda no mu muryango urimo benshi cyane uzamenya gutsinda no mu gihugu kuko watangiye wewe wenyine warize kwitsinda kwemera gutsindwa mwende data twemere gutsindwa ntirirarenga birashoboka gutsindwa ibyaha biri hanze zambuto za kamere ibigaragara hanze biroroshye ko tubyidentifya mu bantu arica ariba aratukana arabeshya gukizwa bizaramunaniye biroroshye ibigaragara hanze ariko nge nabonye kamere uko ikoresha umuntu ibihishwe ibiba mu mutima ibibaho abantu batareba ni bibi cyane aho naho rero wowe nange ba Kristo bene data duhamagarirwa gupfa buri munsi ngo tutikoreye uwo musaraba ba Kristo benshi bananiwe gukomeza kuko gutanga ku gaciro byarabananiye kuvuga ngo kugira ngo mbe muzima biransaba gusoma ijambo ry'Imana rekada kugira ngo mbe hafi y'Imana biransaba kuva muri iyi groupe rekada kugira ngo mbe umuntu w'Imana biransaba ko n'iki kintu niga kukireka rekada umwuka akakubwira ukanga umwuka akakubwira teko ntushobora kurekura iki ntushobora guhindura kuri iki Pawulo yaradufashije aravuga ati ndabizi nkunda Imana
ariko njya gukora ngakora bibi atariko ndashima Kristo azagenda mbohora azagenda nkiza azagenda nkiza ndakwifuriza gukira mwene data dukire nge nkire ukire dukire witsinde utsinde utsinde wowe ubanze utsinde Yesu yaravuze ngo wikorere umusaraba wawe wowe ubwa ukabanza ugatsindwa ni wiga gukorera umusaraba wawe uzamenya uko ubana n'ababyeyi ngo utanganye na nasi uzamenya bashiki bawe na basaza bawe uzamenya uko ugenda utsinda aho hantu niyo mpamvu twumva abagabo nka Daniyeli bari ni bwami bari baritoje kumvira Imana ari ni bwami umwami akavuga umutima witoje uri wonyine ubuzima bwitoje ku buzima bwawe ku giti cyawe nibwo butsinda mu ntambara zikomeye nka ziriya za Daniyeli nuko nahawe wewe wenyine wize kwitsinda byagera mu rugo ukiga kwitsinda byagera mu bantu benshi ukiga kwitsinda ntubyiganisha icyo ushaka simbyiganisha icyo nshaka byose bikaba iki umukristo arareba ngo inyungu z'ubwami nizi muri ibi harimo inyungu z'ubwami muri ibi kintu ngiye gukora harimo inyungu z'ubwami imishingo mega cyacu dufite ubwo ngeze muri benshi harimo inyungu z'ubwami ese niba zinarimo Imana yabishatse gutsinda programu zacu kugira ngo tutazajya duhamagara Yesu ngo nkurikira mu byo narangije gutegura oya nkurikira mu byo narangije gutegura ntabwo biri byo mwene data ndagusabira rero wowe nanjye mu cyiciro cya kabiri cy'abakijijwe ngo duhere duharanira kwimuka tsinda uriwe tsinda imico yawe ubifashijwemo na Yesu tsinda uko wabaye ni wowe uzi uko wabaye umunsi ku munsi korera uwo musaraba ku bana bawe ikorera uwo musaraba ku mugabo wawe ikorera uwo musaraba ku mugore wawe ikorera uwo musaraba ku bavandimwe ikorera uwo musaraba tsindwa iga gutsindwa igakuzirika ururimi rwawe igakuzirika imikorere yawe igakuzirika tsindwa ugera ahantu tsindwa uvuga utoya ndi mubi kuri iki sindi mwiza kuri ibi sindi mwiza aho rero nibihinduka nibwo dutangira kubona imbuto zacu zihinduka no hanze imbuto zihinduka hanze kandi à la gloire de Dieu Imana ikatwishimira tujye gusenga reka twisengere wowe nanjye reka twisengere papa Jeremie adufasha birashoboka ntirirarenga birashoboka ntabwo rirarenga nene data birashoboka ko kamera itsindwa iyo uyu munsi gatsindwa ejo ugabona indi ugatsindwa mu cyumweru gitaha akazi indi nayo ukayitsinda ukayitsinda za trophée ukazigerekeranya ubutsinzi ti kamere narayinesheje uyu muco narawunesheje iki nacyo cyarambataga narakinesheje Yesu ushimwe ndabona urugendo rwigira imbere ndabona mva mu bwiza njya mu bundi ndabona ngenda ntsinda kamere yanjye ndabona ngenda ntsinda imico yanjye ndabona ngenda ntsinda imigenzereze yanjye ariko mwene data turabyemera yuko urwaye Paulo yemeye ko arwaye yavuze ati hari intambara iba muri jye nubyemera hari imbaraga zimanuka kugufasha ziragushoboza kuko nta muntu ukiza undi nta muntu wo mu muryango wagukiza nta wadushobora umwuka wera niwo udushobora twemeye gukopera na mwuka wera mana yacu ndagushimye Pawulo ati ubundi muri jyewe amategeko ndayakunda kandi ndabiza amategeko n'ayo mwuka atari kujye naraguzwe kamere y'icyaha nzi ko nta cyiza kimbamo uretse ubuntu bw'Imana kuko nshaka gukora byiza nkaba nabikarikwiriye ndabibona neza ko nshaka kubuyo najya kubona nkabona hasohotse ibindi mwami wanjye mana yacu genderera uvuga atyo wese turi mu gihe watugendeye uvuga ngo nitume si bishura twiyuhagire mwami wasutse umwuka w'ukwezwa muri Omega Church
wadusutse umwuka wo gushaka kwezwa ngo twicare mu rusengero tutajijisha twicare mu nzu yawe tutakiriganya turabashaka kugendana nawe ijambo umusaraba n'ubupfu ku batari bizera ako kubakwizeye n'imbaraga kwikorera umusaraba kwemera gupfa kwemera guhara inyungu zanjye inyungu za mwene data inyungu zacu nibwo bwenge nibwo bwenge mwami kwemera guhara niba ari byo bizamura izina ryawe mwami Yesu ushimwe mana nkurekiye mwene data wankurikiye wese vugana n'umutima we mwemeranye ibikwiriye gukorwa n'ibikwiriye gutungana nanjye utansize ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye amen icyumweru cyiza icyumweru cy'umugisha iwanyu mu banyu umwami Yesu abarinde ikiganza cye kidutwikire mu gihugu cyose n'ukuri aturinde iki cyago Imana iturengere mu izina rya Yesu amen.